Nitwa Muturutsa, Pasteur Muturutsa Benjamin, umwarimu mu ishuri rikuru rya Amo. Rero mbanje kubaha ikaze abagize umugisha wo kumva ijambo ry'Imana, wo kumva iby'Imana, wo kumva Imana ivuga. Hanyuma rero numva nanone twabanza tugasenga Imana. Mana yacu, Mana yahozeho, Mana iri kumwe natwe, Mana iri kumwe nabayo, iri kumwe n'itorero ryayo, igendera mu itorero ryayo. Mana tugiye kuvuga aya magambo, tugiye kuyavugira ahantu, ndetse no kuyavugira kuri telefone kugira ngo aya magambo azagere kuri benshi kandi azakize benshi. Turagushimiye Data bagiye kuyavuga n'abagiye kuyabwirwa ko ukomeza kwigaragaza mu nk'Imana. Dusabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Rero ndumva rero isomo ry'ubushize tube nka rigaruka bukeya. Isomo ry'ubushize twaganiriye kuri teoloji, ibitabo by'ubwenge ari byo nyine bitabo by'ubuhanga. Muri Bibiliya yera rero, muri Bibiliya yera uko yateguwe twabiganiriyeho. Ibitabo by'ubuhanga hari ibyashyizwemo, hari ibyongerewemo, hari n'ibitarashyizwemo biri muri Bibiliya y'Abaheburayo. Tuzi neza kuko Bibiliya yera isezerano rya kera ifite amasezerano abiri, isezerano rya kera n'isezerano rishya. Tukamenya neza kuko isezerano rya kera ryari ryanditswe mu Giheburayo, bigaragare kuko amagambo banditse muri Bibiliya yera byinshi babikuye muri Bibiliya y'Abaheburayo. Muri Bibiliya y'Abaheburayo rero harimo muri ibi bitabo by'ubuhanga hari ibyo batanditsemo muri Bibiliya yera, hari ibyo basize, hari n'ibyo ibyanditswe muri Bibiliya yera bitari muri Bibiliya y'Abaheburayo. Ndagira ngo aho ngaho wenda murasa wenda n'abahumvise. Hanyuma muri Bibiliya yera rero ibitabo by'ubuhanga nibyo navuze, nongeye kandi gusa n'usubiramo mvuga ko ari byo by'ibi ngibi. Igitabo cya Yobu twakiganiriyeho, igitabo cya Zaburi twakiganiriyeho, imigani twayivuzeho, umubwiriza twayivuzeho, indirimbo za Salomo twazivuzeho. Hanyuma rero tuvuga kuri ibi bitabo muri rusange, ibitabo by'ubwenge tuvuga ko ari ubwenge bw'Imana. Bivuga ko ubwenge bw'Imana, bivuga kuko byashushanyaga ibitabo byose byashushanya, ibitabo by'ubwenge byashushanyaga Yesu Kristu, ubwenge bw'Imana wendaga kuza mu isi kugira ngo tumenye Imana y'ukuri. Hanyuma rero nibwo twasanga aya magambo mu butumwa, twasanga aya magambo mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 n'umurongo wa 20. Hatubwira ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje kuduha ubwenge ngo tumenye Imana y'ukuri, kandi turi mu y'ukuri kuko turi umwana wayo Yesu Kristo. Iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo uhoraho. Numva rero wenda mu magambo se cyangwa mu butumwa twacishijeho se cyangwa mu cyigisho twacishijeho ubushize twagisozereza kw'aya magambo avuga gutyo kuko n'ubwenge bw'Imana, kandi dufite umugisha rero kuko Yesu yaje kugira ngo yaje kuduha ubwenge ngo tumenye Imana. Ubwenge bwo n'ubwenge bukomeye cyane. Hanyuma isomo ry'uyu munsi ni isomo rya gatatu twahawe kwigisha se cyangwa gucisha kuri radio Amo.
rivuga umubwiriza si igitabo cy'umubwiriza ahubwo ni somo ryitwa gutyo ryitwa umubwiriza rifite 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 imitwe rifite ingingo se cyangwa rekavuga ricyo rifite ingingo zigera ku munani tukaba twahisemo kuganira ku ngingo ya mbere ivuga ku itorero ari ryo ekleziyoloji wenda mu ndimi z'amahanga ndumva rero tugiye kuvuga kuri itorero ikintu gikundwa cyane ikintu se cyangwa itorero ni ikintu gikundwa cyane niryo ryazanye Kristo kugira ngo arigire umugeni we itorero rero aratubaza ngo nakabazo kabaza ngo se itorero ni iki iyo tuza kuba wenda turi kumwe wenda na n'abanyeshuri se cyangwa nabandi bari imbere yanjye nari kubabaza ngo se itorero ni iki tumenye itorero ni iki tubanze tuvuge rero itorero mu buryo wenda risobanurwa riva mu aya magambo abiri se cyangwa rikubiye mu aya magambo abiri ari mu rurimi rw'Ikigiriki ijambo rimwe ijambo rya mbere rivuga ngo ni eke ya hanze ya ijambo rya kabiri rivuga ngo ni kaleo iryo rero rikuzuza rigasobanura itorero icyaricu eke hanze ya itorero ryari hanze hanyuma icyakara kavuga ngo ni kaleo guhamagara itorero rirahamagarwa rero rirahamagarwa rimaze guhamagarwa rero riba ihuriro ni ihuriro ni asambre urumva ni ihuriro rero riva muri aya magambo abiri avuga gutyo ubundi nanone barya bahamagawe barya bahamagawe bavuye hanze bagize ihuriro ariko nanone rya huriro rifitemo ibyiciro bibiri nubwo baje bose ariko nanone bafitemo ibyiciro bibiri hari icyiciro cyitwa ngo ni itorero rigaragara itorero visible hakaba n'itorero ritagaragara ariyo torero invisible muri abo bahamagawe bavuye hanze hanyuma rero murabyumva neza ko abo Yesu yashatse kuvuga abo Yesu yavugaga ni itorero ritagaragara abo nibo ba Kristo naho abandi ni itorero nyine rigaragara ni ihuriro rigaragara ni ihuriro rihurwa nka yandi yose ariko irya Kristo ni ihuriro ritagaragara hanyuma rero turavuga itorero mu isezerano rya kera tuvuge ni itorero mu isezerano rishya itorero mu isezerano rya kera rero ni ihuriro ry'abantu bari kumwe na Mose tugasanga hano rero tukabisanga hano mu byakozwe n'intumwa ibice n'ibirindwi n'umurongo wa 38 hatubwira gutya ngo kandi Mose niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi wa Sinai kandi yari kumwe n'abasogokuruza ni nawe wahawe amagambo y'ubugingo iyo kuduha ibikagaragaza neza bikatugira kuko itorero nyine ryabayeho itorero ryabaye rya mbere ni itorero ni ihuriro se cyangwa nyine ryo torero tuvuga ni ihuriro rya Bisiraheli ryari riyobowe na Mose ryatangiriye mu butayu bigaragara ko ntabwo ryari butangirire kwa Farawo wabandi bakiri mu bari kwa Farawo bari imbata za Farawo ntabwo ryari butangirire hariya mu Giputa ahubwo ryatangiriye mu butayu ndetse bigashaka kutugaragariza kuko n'ubu ngubu riracara ahantu hasana mu butayu hanyuma rero nanone aho ngaho ni mu isezerano rya kera nanone byaraje
aho ngaho niho bubakiye nanone niho Imana yababwiye bava ku musozi niho Imana yabategetse kubaka ubuturo ubuturo aho Imana yatura bagiraga aho batura bakubaka amahema yabo aho baryama Imana nayo ivuga kuko bayubakira na ihema ndetse ibaruhura kujya kwishakira ku misozi hanyuma rero mu itorero muri mu isezerano rishya itorero mu isezerano rishya rero dusanga Yesu Kristo niwe wakoresheje ijambo rya mbere itorero tubisanga hariya mu butumwa bwiza uko bwanditswe ibi amagambo Yesu yavuze butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 16 n'umurongo wa 18 hatubwira gutya ngo Nanje ndakubwira nti uri Petero kandi zubaka itorero ryanje kuri urwo rutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Numva rero Yesu ahangaha ni wabyivugiye wenyine wavuze iby'itorero kandi rirahari. Niba rivuze mu isezerano rishya itorero rirahari itorero nitwebwe yashakaga kurihamya harabavuga ko yavuze ko azaryubaka kuri Petero ariko siko bimeze yavuze ko itorero rye azaryubaka kuri urwo rutare ninde arirwo Kristo kandi niwe nyiritorero niwe muyobozi w'itorero niwe mutwe w'itorero hanyuma nanone rero tugasanga kakabazo wenda twabaza ngo ese itorero ese itorero rigizwe nabande itorero rigizwe nabande itorero rero bikatubwira ko cyangwa tugasanga bivuga ko itorero rigizwe n'abana b'Imana bo mu moko yose bizeye by'ukuri Yesu Kristo aho ngaho rero nibo bagize itorero iryo torero itorero ritagaragara itorero invisible ritagaragara ariryo torero rya Kristo nyabangaba n'abana b'Imana n'ababyawe n'Imana n'abogejwe n'amaraso ya Kristo n'abacunguwe na Kristo n'abejejwe na Kristo abo ngabo rero nibo bagize itorero nibo bagize iryo torero hanyuma hakaba nanone wenda tugashaka kandi kabaza ngo ese itorero ubundi rituye hehe tugasanga rero itorero rituye mwisi ninako rero rituye mwisi rikorera mu rukundo aribyo dusanga hariya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 17 ndatekereza n'amagambo Yesu yavugaga arimo asengera abigishwa be Yesu arimo asengera abigishwa be 20 duhere ku murongo wa 20 arabango sinsabira ababonye ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa ijambo ryabo ngo bose babe umwe kuko uri muri jye data nanje nkaba muri wewe ku murongo wa 26 mwico gice cya 17 nawe akavuga ngo nabamenyesheje izina ryawe kandi nzaribamenyesha ngo urukundo wankunze rube muri bo nanje mbe muri bo urumva rero na ayo magambo rero naho ngaho niho rituye nubwo rituye ku isi ariko nanone niho riri niho itorero riri none aha ngaha ariko rihatuye rihari nk'abashitsi rihari nk'abimukira bafite iwabo bazataha ubuturo bwabo rero bikagaragara kuko ubuturo bwaho bwabo usangaha kuko Yesu nawe yarabivuze hariya mutumwa bwiza kandi nanone Yesu yarabivuze ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 14 n'umurongo kwere ku murongo wa mbere aravuga yavugaga kuko agiye kubategurira habo aho bazaba
nubwo wenda abateologe bamwe bavuga kuko nanone aha yaho yagiye kubategurira yashakaga kuba agiye kubategurira ko hari muri we bikatubwira kuko nubwo haba hari ni muri we ariko nanone twaritaragira n'umwanya muri we ariko nanone bigaragare kuko tudafite umwanya muri we n'ahandi hose n'ubundi buturo bwose ntabwo twabona nuko yagiye kudutegurira iwacu aho tuzaba hano si iwacu numva rero twagera ku mazina uko itorero ryitwa uko ryitwaga ritangiye no kugeza n'ubu ngubu amazina y'itorero wenda twagerageza wenda gusa n'abayavuga hari izina rya mbere ryiswe ryitwaga itorero ryiswe bwa mbere itorero izina rya mbere bavugaga ko ari abari mu nzira y'agakiza se cyangwa se abagenzi abari mu nzira y'agakiza niryo zina rya mbere biswe nubwo wenda bigaragara wenda bikagaragara wenda ngo ni izina ry'igisuzuguriro ariko ni izina ryiza cyaduhawe ngo dukomeze ndetse batwite iryo zina tubwiye twabisanga mu byakozwe n'intumwa ibicenda n'umurongo ku murongo wa kabiri haraba gutya ngo amusaba inzandiko zo guha aba amasinagogi Damasiko kugira ngo nabona abantu b'inzira ya Yesu niko bitwaga iryo niryo zina rya mbere abari mu nzira y'agakiza abari mu nzira ya Yesu nabona abo bantu rero abagabo cyangwa abagore ababohe abajyane i Yerusalemu iryo niryo zina rero bitwaga rya mbere izina rya kabiri ni umuryango w'abizera imiryango ni myinshi ariko umuryango w'abizera rya gatatu rero bikavuga ngo ni umukumbi umwe si imikumbi ibiri nkuko wenda abantu babisi imikumbi itatu si imikumbi myinshi kuko wenda abantu tubikora ni umukumbi umwe wa Kristo ni umukumbi umwe witandukanya uwo nguwo ntari muri iyo nzira y'agakiza uwo nguwo rero ntabwo duhuye nawe uwo nguwo rero witandukanya akigira yandi akishyira mu zindi nzira twebwe turi umukumbi umwe itorero ni rimwe umwuka ni umwe uwaducunguye ni umwe kandi n'umukumbi nawe ni umwe si imikumbi myinshi ababigira imikumbi myinshi rero sinzi aho babivanya umwami waryo ni umwe kurya indirimbo itubwira hanyuma rero izina rya kane ni umurima w'Imana twagaruriwe umurima w'Imana twagaruriwe Edeni abakristu nubwo bigaragara ko dutuye ku isi ariko nanone twagaruriwe aho turi twebwe turi mu isi ariko turi muri paradiso turi ahantu muri Edeni turi ahantu hasa no muri Edeni aho duhingira Edeni aho Imana idusurira iza mu murima wayo kuko Adamu na Eva bari ku isi ariko nanone batuye muri Edeni hanyuma rero izina rya gatanu ni inzu y'Imana aho Imana iba twubaka amazu tugaturamo tukararamo tugakoreramo ibikorwa byose ariko twebwe turi inzu y'Imana inzu y'Imana rero uko turi kose uko duteye kose waba uri umukire waba ari umukene waba uri inde waba uri ukomeye cyane turi inzu y'Imana tubone twimenye turebe ko turi inzu y'Imana turi inzu turi ubuturo bw'Imana aho Imana ituye ni muri twebwe kuko Abisiraheli nano bagendaga Imana igiye kubaruhura igiye kuruhura Mose igiye kumuvanya ku musozi iravuze ngo ni yubake ubuturo bwera kandi abwubake hagati yuko imiryango itatu yabaga iri imbere indi miryango itatu nayo ikaba iri inyuma imiryango itatu yindi ikaba iri ibumoso indi miryango itatu ikaba iri iburyo
kuko amabendera nyine yabo yarameze nyuma rero imutegeka ko yashira ubuturo bwayo ubuturo bwera hagati y'amahema yabo bivuge ko no mu ntego yayo no mu ntego y'ihema ikavuga kuko kavuga ngo intego ngo kwari kugira ngo Imana iture hagati kwari kugira ngo Imana iture hagati mu bwoko bwayo bivuge ko turi ubuturo bw'Imana rero ibyo byose byashushanyaga kuko Imana izimurira ubuturo bwayo hagati muri twebwe hanyuma izina rya gatandatu twitwa urusengero rw'Imana nanone ni kimwe kuko habanje ihema habanje umusozi hava umusozi haje ihema havi ihema hano hashagirwaga Imana no hari ubuturo bw'Imana haje urusengero urusengero ruvaho rwemurirwa muri twebwe mu mitima yacu hanyuma rero icya karindwi se cyangwa izina rya karindwi twitwa tu umubiri wa Kristo turi umubiri wa Kristo nanone turi urugingo rwa Kristo turi ingingo zigize zigize umubiri wa Kristo turi umubiri wa Kristo rero turi ingingo zi kandi nawe akaba umutwe hanyuma icya munani wenda twasozerezaho se cyangwa izina rya munani izina twitwa ryitwa itorero n'ubuturo bw'Imana ubwo rero nanone ni kwa kundi ubuturo bw'Imana byose bigenda bisa n'ibigenda guhora turi ubuturo turaho Imana ituye muri twebwe igendera muri twebwe ikorera muri twebwe kumva rero wenda kwiri somo twaba dusozereje aho ngaho tuzakomeza nanone na ziriya ngingo zindi zikurikira ubutaha tuzazikomeza kumva nanone nakomeza nanone nkabasabira umugisha w'Imana twaba twavuze wenda ikinyarwanda kitumvikana neza se cyangwa kitagoroye neza mugerageze wenda kukigorora no kugitunganya kandi ibyo navuze byose ndatekereza kuko wenda byumvikanye abumvise rero abateze amatwi Imana nibaha umugisha mwinshi cyane tuzongera duhure ubutaha Mana turagushimira wazanye natwe muri somo wariteguye neza watumye turitegura neza kandi rifashe benshi kuko twabivuze rifashe benshi kandi abaryumva mwami rihindure ubugingo bwabo kandi ijambo urigaragaremo utarigaragayemo tacho ryabafasha ariko ndasaba kugira ngo twebwe twese abari twebwe abarivuze n'abayumvise urigaragaremo nk'Imana uridusobanurire neza nk'Imana turagushima data uratwumvise kandi urabikoze mu izina rya Kristo wacu amen.